ese koko ni gute The Ben adashobora gushima Imana bitewe n'ibyo Imana agiye imukorera muri ino minsi yagiye itambuka? Yo, welcome my people, it's a boy Junior, aka publisher, man, creator, motivator, connector, Mr. Boom. You know that I love you from beginning to the end. Keep watching, keep subscribing, and keep sharing, keep commenting. Now, this is a true story. This is a hit story. This is amazing story, man. This is a boom fire story. Ni story irimo iravugwa kandi ishimishije kubona umuntu avuga ati byanga bikunda reka nkore hit. Nuba amwe mu bantu bakomeye cyane bagiye batambuka muri gospel yitwa Mugisha Benjamin cyangwa se The Ben na Israel Mbonnyi, aho rero bagiye gutwika mu ndirimbo. Iyi ni korabo tutari dusanzwe tumenyereye inaha mu Rwanda cyangwa kuri Israel Mbonnyi kumubona mu makorabo. Ariko birimo biravugwa, birimo biratutumba ko The Ben agiye kuba yakorana indirimbo n'uno mustari Israel Mbonnyi mu bijya muri gospel. The Ben agize kure mu myiteguro yo gushyira hanze indirimbo ye yo kuramya no guhimbaza Imana yakoranye n'umuramyi Israel Mbonnyi uri mu bagezweho cyane. Uyu muramuzi n'umwe mu bagabo rero bagiye bakomeye cyane hano mu Rwanda, bacu uduhigo twinshi tugiye dutandukanye nko kuzuza arena n'ibindi byinshi tudavuze tutarondogoye. Umwe mu begereye The Ben wahaye amakuru abanyamakuru bagiye batandukanye yavuze ko iyi ndirimbo yarangije gukorwa, iri mu gukorwa ku buryo igihe cyayo cyo kuyisohora ngo ijye hanze nikigera muzayibona itunganyije neza. Ese koko ni gute The Ben adashobora gushima Imana bitewe n'ibyo Imana agiye imukorera muri ino minsi yagiye itambuka? Yavuze ko bishoboka ko ariyo ndirimbo The Ben akunze cyane cyangwa se iri ku mutima cyane wa The Ben mu ndirimbo zose ashobora kuba yarakoze. Ni byinshi cyane. Nubwo yirinze kugira byinshi ahishura, ariko yagize ati yego yararangijwe gukorwa. Nibyo ndi kubona ashobora kuba ariyo agiye gukurikizaho. Tumaze igihe tubiganiraho, nta gihindutse mu ntangiriro z'ukwezi kwa gatatu murayibona. Ababwiza kuri ko mwiteguriye hit song The Ben nyuma rero kudukubita akaririmbo kitwa ni Forever ari kumwe n'umukunzi we Pamela, cyangwa se indirimbo yatuye umutima we Pamela, agiye kudukubita n'indirimbo. The Ben kandi agiye kubashyira hanze iyo ndirimbo nyuma y'amezi makeya asabye amukurikirana kuri Instagram kuba bahitamo indirimbo abashyirira hanze hagati y'iyo kuramya no guhimbaza Imana n'iy'urukundo. Icyo gihe akibabaza yahise dukubita indirimbo ye yitwa ni Forever yakoreye umugore w'Ikeza Pamela, uko nari maze kubibabwira. Bari barageze kure rero mu myiteguro y'ubukwe. Bibutsa ko ino ndirimbo rero yaciye agahigo kuba ari indirimbo ye ya kane irebwe ku nshuro nyinshi kuri YouTube mu Rwanda mu gihe gitoya. Uyu ni Mugisha Benjamin, ndababwiye ngo ni umustar cyane ukunzwe hano iwacu, umusore kabisa, nagakira umusore asigara umugabo, ni umugabo kabisa w'umugore. The Ben kandi ari kwitegura gusohora ino ndirimbo mu gihe ategerejwe mu gitaramo kizinjiza abanya-Uganda mu minsi yahariwe abakundanye uzwi nka Saint Valentin, wizihizwa kuri tariki 14 Gashyantare. Murumva ko rero n'umusore uri gutegura ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Iyi ndirimbo ye tuyitegereze kandi tuyitegerezanyije amatsiko. We na Israel Mbonnyi ni icyamamare gikomeye cyane hano iwacu mu Rwanda. Ese koko ni mubona ko byanga bikunda n'aba bahanzi hari igihe kigera bakabona ko bakwiye gukorera n'Uwiteka? Ntago ntekereza ko waba uri umuntu utumva ko byanga bikunda Uwiteka hari icyo yakoze kuri wowe. Nta kindi kigiye gutuma The Ben asohora ino ndirimbo byanga bikunda, nta mashimwe ashaka gutura, nta mashimwe ashaka gushimira Uwiteka kuko yabanye nawe mu bihe bitambutse. Murabizi byari bikomeye cyane. Murabizi struggle yacamo muri ino minsi yagiye itandukanye bamuvugaho ibintu byinshi. Murabizi igitaramo cyo mu Burundi urusaku byateye. Murabizi we na Bruce Melody kuntu byari bikomeye. Murabizi ubukwe bwe kuntu bwagenze. Ariko byose agiye gushima Imana akora indirimbo n'umuramyi Israel Mbonnyi.
reka tubifurize amahirwe masa kuri ino ndirimbo, kandi ino ndirimbo yanyu Imana izakundwe cyane. Ni indirimbo natwe dutegerezanyije amatsiko, tuzayireba kandi tuzanayikunda. You know that I love you. Nitwa Junior Kevin, komeza mukurikirane AD Group. Keep watching, keep subscribing. I love you.